Oh, ngiye mu cyumba cyawe. Ariko wishimira guhora ushwana nanjye? Shaka umwanya nawe. Nyine nta munsi ujya ucishamo ume n'agahenge byibuze. Ntabwo ukimpa agahenge ubwo ngewe. Ese ubwo ninjye nawe urumva ko uri kunsakuriza ngo ahishe abajyanye tubana mu nzu, gusa utampamagaye cyane ntabwo wampamagara nkumva. Ese yipfa nkubaza. Imyaka undusha ni myinshi pe. Ni myinshi, nangiza ibyo kuvuga ngo ni mikeya. Ni myinshi ariko. Ndabizi. Ibinyibutsa. Reka tubiganireho ntabwo ngiye kubikwibutsa. Ku myaka yanjye se ugiye kunyongeraho imyaka cyangwa kugabanya? Nta na kimwe nagabanya nta n'icyo nakongeraho. Byagenze bite noneho? Ako buriya njye nawe duhuje ababyeyi bombi. Uzabaze nyoko. Ndi kukubaza wowe kuko niba ntabwo mbizi kuko njyewe uvuka ntabwo nari mpari. Wavukiye kwa muganga. Siko abaye atari we wari mubi, yaba ari data wawe waba ari mubi. Umwe muri abo ntari. Ariko cyane cyane uwawe. Nta kintu bintwaye. None se wambabariye ukama amahoro bwa rimwe byibuze. Ndakwinginze noneho nka murumuna wawe. Yego ntabwo dushobora kuba simbizi nimba baragutoraguye cyangwa ari njye batoraguye, ariko noneho umuntu twakuranye ntabwo mbizi kuko ntabwo amaraso yanjye yankora ibintu nk'ibi. Numa amahoro, numa agahenge, reka ukuntu umaze kungana. Urananutse? Ese ndabyibushye? Yo, noneho ndakuruta. Arewe. Oya we niko ungana niyo taye yawe kubera roho. Rero nawe iyo ngiyo niyo yawe. Oya ntabwo ari uko namye ngana. Ese wanamaye agahenge bwa rimwe? Ndakaguhaye. Ntuzongere. Kamenye inuma n'amahoro. Ayahe mawe ari kushaka? Yewe, wimvugira hejuru gutyo. Ndi murumuna wawe. Arewe, bikaba bivuze iki bisigura iki? Wese bigufasha iki kwirirwa ujye kuneranya na mama noneho sinzi ngo usanze imereye neza. Uraje njye se kuki udatuma amera neza? Reka nkubwize ukuri, ai nta munsi n'umwe uzigera ubona amahoro mu gihe nawe udashaka kuyama. Ntabwo iki cyo kizakora. Yamoro ndayafite. Yego. Nakubwiye siko nimba atari mubi, data niwe wari mubi. We muri abo nta kibazo. Rero dushobora kwerekana ububi bw'aba data. Nta kibazo. Icyo ngusabye ni amahoro. Kuki ugira roho ndayaguhaye ntuzongere. Nushaka kurenzaho na regionali. Si ushaka se ubundi. Nturi kuvuga icyo wabaye, nturi kuvuga ngo byagenze gute, nakoze iki? Mana we. Nakoze iki? Ubu hano ubu wabura ikibazo kigiye kongera kuba. We na mama ndabagenzana. Nshimye ko wenda we nakwishoboza. We na mama wese noneho ndabigenza gute? Nawe ni mama wawe. Ni mama ariko hari ibintu twirengagiza twibanga ntabwo twabwizanye ukuri, ako ngiye kambabwiza ukuri. Haba wowe haba na mama nta muntu n'uyu n'umwe ushaka kuntandukanya na Bosco. Ibyo wakora byose ntabwo bishobora gukunda. Twaramwakiriye. Sinzi noneho ngo mugeze kwa Cedric. We na mama. Nibwira ko we. Ese mama yari kukubwira ibintu byose bumva ko nanjye mbirimo. Erega we nawe mujya inama. Rero reka nkubwire Jazzy, usibye ubupfapfa bwawe. Okay. Oya no. Yego mukuru wanjye. Yego mukuru wanjye reka nzigukoze kuko nize amaraso yawe. Aha mva Jazzy mva imbere. Reka nkubwire. Chill. Reka ngusabe ikintu bwa rimwe. Sibyo kandi unyumve nka murumuna wawe. Sibyo? Ibyo wakwigira byose uko wakwikarakaza kose. Bosco ntiyagukunda. Kabone nubwo twatandukana, nateze kugukunda nta n'umwanya yakubonera mu mutima wawe. Habe do n'aka gace. Really? Ntago nari mukeneye. Ahubwo ubugogi bwawe waba utamukeneye kubashwa n'iki? Ubona Bosco azakubona. Nyine uri kurushwa n'iki? Bosco ni umwana w'umukene, umwana uraho udafite ikintu na kimwe avuze. Wewe urabizi ko wese ufite amafaranga yaza akamutwara Bosco. Urabura kujya gusanga Cedric muzima ufite ibiceri, ufite buri kimwe cyose uzaguhindura ubuzima. Uriya niwe azagutunga. Umukobwa wese ukurenza ku mafaranga. Cedric we ntabwo umukeneye. Nuri mukuru nusazi hano ngaho ntabwo mushaka. Nimba utamushaka kucyumva ko ari njye mushaka. Nese njye ndajya gushaka. Bisobanuye nimba nshaka nanjye mushake. Ntabwo ari cyo gisobanuro cy'urukundo sheri. Ntabwo ari ubwenge buke. Bosco umukobwa yaza akamutwara ukurenze wese. Uzabyakire. Ubyakire. Ni ukuri. Sure. Uzataha. Uzavuka. Ahavuka ari hose. Hanyuma se niba ukunda cyangwa kwihakanye se ndakavuga ko mudakundana, ariko sha muranishinza. Ntabwo ukunda nabihakanye wirirwa uvuga na Bosco. Yarakwihakanye n'ubundi. Mbese murakundana cyane? Wowe ukunda Bosco. Reka noneho nkubwire akantu kamwe. Bosco ukundana nawe, ntabwo akundana nawe. Sawa, kambyemere ko noneho niyo naba mukunda njyenyine, usibye ko tunakundana. Nibyo kuri, oya, ni ukuri. Naba nkundana na Bosco, twaba tudakundana, kandi ucyumve, ugishyire mu matwi yawe Oya, nabiri, neza. nabiri, Yego, ntabwo vuza gatatu amatwi dusha. yawe rwose. Wari uzi ko nawe Nushaka wumvisha. kubyumvisha n'umutima wawe. Ntabwo bikureba. Nakundana na Bosco, tutakundana, sineze gukundana na Ijambo Cedric. byo ni ryiza kurusha ibyo wavuze byose. Hama noneho nawe nuteze gukundana na Bosco n'umunsi n'uyu n'umwe, habe n'igice cy'isegonda we. Yo disi maskini. Inbox nani pro kandro, sinzi niba ari uwandogeye Shu. kuko n'ibicyabiramba. Cyakoza nkunda iyo unumiye nta muntu uhari. Cyakoza ndisanzura we. Reka nkubwire, ese chéri, chou? Ibyo uvuga byose ntushyire n'ibiryo, nta biryo bihari. None se mwariye iki we? Nkubwiye ngo iki? Hejuru nkubwiye ngo iki? Urambwiye ngo simbaze ibiryo. Nta biryo bihari pe. Ikindi njyewe ni uko mugira ngo nyine tube mwereke ko ndi kuri proud yanjye, sibyo? Nanjye Baracuruza. Nanjye ndi kuri proud yawe, ni ukuri. Ndimo nacuruza n'umuryango wacu, n'umuryango ufite ibibazo utorera, ariko nkibaza bafite amafaranga n'andi y'ubusa. Vugisha ukuri. Ariko bahora mu mwijyane, bavuga ubugambo. Abakobwa baho. Chéri, telefone wayikuye hehe? Iyo telefone wayikuye hehe? Muri kugira ngo ngende isabize. Yesu! Na ziba bariho nashize kuyimenya. Mana we, telefone, mana we, haro umva mubwiye chéri, ahubwo ukamubwiye tugiye kwigira nkaho urumva ngiye bugiye kuzamba madamu w'uru rugo, noneho we boss w'uru rugo. Ntabwo wabibasha. Reka mbikore basi, kambikore kanigire nkaho uru rugo ari urwanjye. Ari urwacu, ziba. Ari urwacu, ari urwacu nyine. Umva, wowe n'umugabo, ngenda umugore. Urabibasha. Ndabishobora, chéri. None wowe urumva wongeye kugenda hariya, mpite nkuhamagara. Uhite uza. Ubu tuganire nk'umugore n'umugabo basanzwe batuye muri runo rugo. Oya, ni sinangomba ngo mvemo hano, ahubwo wowe twabikorana nicaye hano. Nabyo nabyo. Twagiye. Wowe uri mu kazi, njye ndi hehe? Ndi mu rugo, ndatetse. Ubundi urugo nta mugabo ubamo. Yego. Cyane, twagiye abamisi, twagiye bose. Njye ubu urampamagaye. Ja vuga, ja. Allô? Twagiye. Allô baby, my love. Karame chou. I miss you. Umva, ndi mu rugo, no munsi ntabwo nakoze. Uri mu rugo, turi kumwe, wakigongiwe, turi kumwe. Turi kumwe. No oya, nako twatandukanye. Nubwo wagiye. Nagiye, oya, ndi mu rugo, wowe wagiye mu kazi, nagutekeye neza. Wowe uri mu rugo, njye ndi mu kazi. Hello my love. Yes baby, so nazo. Chéri, nteke iki chéri? Hari sha harya inkoko bayita ngo iki mu Cyongereza? Ya, Nunuze ni muri firigo. Inkoko iri mu bwoko bw'igishuhe. Ubwo byaba ngombwa ko washyiramo unuze ni ubwoko bw'imbata. Imbata, twagiye chéri, hari imbata muri firigo. Yego. Harimo na salade, na ya sosi yitwa sosiso. Ya sosisi. Bo ndaje ubwo rero bitunganye fresh. Ugeze Ndaje. kuri gate se duhure? Ndi kuri gate, ndi kuza. Ubwo tugiye guhita duhura. Ubwo njye nyine, ubwo ndahita nkoma hagati n'ijya tuvugana. Ndi kuri gate. Chéri, tuyambirane. Yego. Ubwo turahuye. Waje. Naje. Ubwo wayisuze. Ako katubikorere hano. My love. Umeze ute chéri? Meze neza, sweetheart. Nkuramo ikote. Chéri, akorera nuka. Rimaze iminsi. Rimaze Rimaze. iminsi utarimesa pe, turaryane muri cleaner. We ntabwo igicucu, umugabo niwe ugira. Kanywumase chéri, akazi kagenze neza? Kagenze neza. Ako chéri, iyi nzu yacu rero ngenda yirambiwe, nshaka tuzagura iyindi ifite étage ebyiri. Hariyo na deduwanye bari kuzana amarangi, amarangi bari kuzana aho ntuzi siko bari kongera igitabo rero. Ntabwo rero mba mbona nawe ibintu byose mba mvuga ni uko kuko babaza twese ngo navunitse, ngo ndi igipondo. Ariko ubwenge bwaba munsi y'ibirenge disi, sibyo? Oya, ntabwo ariho buba. Ngaho se nkundekura gatoya tuvugane. Wenda hari ukuntu umugabo ahita agira gutya, ariko nta by'umugabo chéri. Ndibutse buri munsi ko wari umbwira ngo uratwite inda, nta no kwigiraho gatoya, nta na part imwe irigira imbere. Chéri, buriya rero umuryango w'abantu w'iwacu sha, uzi ko bajya kubyara, si mbikubwiye cyangwa mbireke? Wanabimbwira. Ryari ibanga, ariko kambivuge. Chéri, ibaze ko mama wacu yatubyaye inda y'ingana nk'iyanjye. Kandi koko. Ibaze ko batuvumye, dufite umuvumo w'uko inda yacu itazagira iba nini. Yi, buriya ngewe noneho akaba ari utsiritse cyane ku bantu batazagira inda nini cyane. Buriya iyo dutwise inda ikaba nini, ihita iturika, umwana agapfa. Rero kugira umwana wawe apfe kandi umwana wawe ari mwiza azakuzungura, ugize ubwoba se? Nta kintu kiba ku mugabo. Umugabo we yatangiye kubibazaho, noneho ahita apfa. Ni ukuri, ahita apfa. Reka duse nk'aho tubireka. Unongeye kumbaza ngo inda yawe ko idakura cyangwa idakura, ubwo nyine niko twebwe iwacu duteye. Icya mbere, ese basi iyo unkoze ku nda wumva umwana atera? Inde? Wowe iyo ukoze ku nda y'umwana wawe, umwana wawe araguhamagara? Wari warota se basi nk'utwitiye? Uratwise, utwite se? Kandi umbwira ko ikibazo ari ubwoko bw'iwanyu. Iyi ni ubwoko bw'iwacu. Ubibajijeho rero utumera nka uhita upfa. Ubwo Ntuzongere kubibaza rwose. Oya, Nyine birarangiye ahubwo. Rero inda yawe yirere, nimvuga yogurt uyigure, nimvuga nshaka icyondo ukime, ninshaka kumoka umoke, ninshaka kumyawuza umyawuze. Hari ibipangu tuba duturanye bifite kamera, kandi kamera zifite ukuntu zikurura n'amajwi. Se chéri, ubundi waretse nkigira, ariko kuko kucyo ntinya? Ese Chéri. ntabwo ushobora kumbwira Oya, ndi kujya mu by'amamabuja bakuru. Chéri, abana baryo baba bari muri salon. Hari ukuntu nyine tumaze igihe pe, nawe urakabije. Nta biryo bihari, nicyo kibazo, nta biryo Nshaka bihari. ibiryo, ndashaka ibiryo ufite wowe. Nyine habyibaze ko nibyo Ndashaka. Bageze. Mana we, urugo rwacu! Sa nk'ugiye. Njye hehe? Nibakubona umva ubabwire ko wari uje kurangisha, ko wari uje Nyabugogo. Njye munsi y'igitanda cyawe. Eh? Ndi munsi. Ubabwire ko ushaka kujya kwa Mutangana. Pfundagara. Hariya hejuru. Fungura, fungura. Wandogeye kuko ntibicya birambaye. Bose niwe wimyoje? Numva mu zindi. Niwe wimyoje? Ni ibintu mba ntekereje byanjye byo mu cyaro, yerekeje igihe nzasura yo, mbona biteye bitari vuba. Ntiwazagiye se ukwezi si iyo baguhembye, si wagenda ukabasura ukagaruka? Ibyo tubireke. Ah, none se? Ndakumva. Ndashaka kubaza, umuntu ngo umaze iminsi uza hano, ko ejo bundi yaje asanga ndi mu mirimo, n'ubundi nyuma ndamwumva uri gusakuza, mwumva ameze nko gutungana hano, gukunda kuza kureba Jazira nini? Ntuse uranshaka amakuru y'iki n'ubundi, ko buri kimwe nkubwira ugenda ukakivuga? Ariko uzi ko mbona ashaka amahane, ndashaka. Utaba ushaka amahane, nkubwira buri kimwe cyose ukagenda ukagitondekanya umugore wawe, nimba ngo ari umugore wawe, niba ari ibiki, simba mbyitayeho. Hanyuma uje kumbaza icyo wagiye ukabaza Jazira nyirabyo. Ah? Ntabwo ushobora kugenda ukabaza umuchéri wawe uwo muntu umaze iminsi uza kumureba, nuko mugenda ejo Jazira akaza akabaranize akankubita. Ese Jazira kurusha imbaraga? Urabona nakifata nkakubita murumuna wanjye, cyangwa uramureka akagukubita? Sorry, nari nzi ko ajya. Wowe se uba wabiteye ubundi nta bya sorry. Sorry se kuraho ububabare? Wowe umuntu muraganira ibintu bizima, si ngombwa ngo ugende umubwire ibintu byose ku murongo. Rega uramucunga nawe ubwawe. Rero nimba wanacunze, ndetse ubu noneho yanze nkakubwira yuko Cedric asigaye ahora hano aza kureba umugore wiwe, iyo utabyibonera ko uwo muntu amaze iminsi aza kureba hano. Nde? Inde? Ubu iyo mbikubwira Umugore we. mbere yuko umenya ko hari umuntu uza hano, iyo mbikubwira mbere simba narabateranyije? Siko wari kugenda ukabimubwira akagira ngo nambateranyije. Ariko si njye mvuga ko waduteranyije. Sawa nyine, niki nakubwira utavuga? Ni fiancé we, yitwa Cedric, amaze iminsi aza hano, nta nubwo ari ubwa mbere, azanagaruka uzamubona. Sinzi ngo utaranahura, kuko nabonye inzu ye yose ayijagajaga. Ni umuhungu Fiancé we? w'ibogari, w'inzobe, w'umusore mwiza. Ahantu muhuriye cyakoze none nakubeshye wenda ngo nkubwire ngo ni ba papa ba Jazira. Oya, ni umujene ufite ibiceri. Ewana, uzamubona, ni nka famille yacu, bo ni n'umuryango na sister wa Cedric na mama we, uzajya ubabona hano kenshi. Mbese ubundi ndakubwiye ko yaje hano. Ngiye numvishije umuntu asakuza hano mu nzu. Mbese ujye kureba. Nahindi numvaga ko ari nk'umuntu. Kumvaga iryo jwi mvije sinsanzwe ndizi. Ndavanisha ko ari nk'umushitsi. Ntabwo kwinjira muri salo nza gukutana n'abashitsi ntabwo ari ibintu byanjye. Nahindi mu mirimo hariya nanjye itanyoroheye. Mbese ubundi ibibazo azamu. Ubundi zamu twaravuganye kuko ntabwo ndi kwitira kuza kubaza n'abaje zamu. Ariko ntabwo yabimbwiye. Nese zamu ubundi amakuru ya mbere. Sha ko yazi kundushara. Ariko ye zamu na Jezire bameze gutya barahararanye muri no minsi sinzi ibintu bari gupanga yari kuzigwago zose ahubwo ubwo yagize isoni cyangwa no kugutungutsa kuko nawe muri inshuti ngakubwiza ukuri. Ahubwo zamu nawe umucunge. Abikubwiye andusha amakuru yose ayo nguhaye ngiye nandi cya kabiri nyaziwe. Ndi ebana ntago ndishuwa neza ariko rwose zamu ni mubi muri uru rugo narumiwe. Warakaye wafushye se? Nako wafushye ubwo. Se umuntu azakora iki kwera? Umuntu azahora muri ibintu by'intambara cyangwa waje gukora iki? Ese undi akazi kanjye singakora neza? Cyane mana we ugakora neza nukuri mana nta kintu nakunenga. Ariko hari igihe uvuga ngo umuntu azakora iki nkagira ngo wibagiwe cyakuzanye wenda impamvu nari mwibukije. Ntabwo Jose sinzi niba ari uwandogeye kuko n'ibicya birambaye ibyishimo numva mu zindi nkundo njye simbibona. Ese wabaye iki? Urumva nta n'ikibazo ufite muri wowe? Nabaye iki? Ntese nagutwaye iki? Urumva nta kintu wantwaye. Hari igihe ubwo buriya hari njye nawe ninde ubeshya undi? Ninde wirirwa ukina n'undi? Ninde ukina n'amarangamutima y'undi? None se nanjye bakwiye ko mfite undi mukunzi? Byibuze niyo inkuru yabaga bayimaga. Byibuze nyine ntabyakira nkanabyumva ko ufite undi muntu ukunda nkareka no kwirirwa mwihomaho. Ndirirwa ndwana intambara muri uru rugo nyihomaho. Butuje Bosco, butuje. Ndirirwa ndwana intambara muri uru rugo ndashwana na mama ndakora iki? Mama kubaze nge nawe nimba dukundana umuhakanire. Umubwire ko nge nawe tudakundana umuhakanire wivuye inyuma. Yirirwa nuko akumbuza agira uti yabikubaza aranyuzwa mbwa nge nawe ntabwo dukundana. Koko se ntabwo nkunda? Ngansobanurira umbwire uburyo utankundamo. Sobanurira. Reka nyine mubaze. Basi reka mubaze. Buriya muhungu mwiza. Niba nabyita, No, nabyo kwita Bosco. Ndasebetse. Ndi umukobwa mubi. Ese uranagukunda ubundi? Oh. Kunkunda nuko ugenda nyaka nuko ko dukundana ukamuhakanira. Babajijwe n'abantu bangahe? Ndi umukobwa mubi. Ako se mama wawe. Nyine ndi umukobwa mubi ku buryo utakwemera ko njye nawe dukundana. Sinzi ibyo mama wawe yankorera. Kuki nemera kwirirwa? Baby, come on. Ndi kure ariko nabya baby. Tuvuge gake. Mbabwire. Ninde utabizi hano muri uru rugo? Ninde utabizi? Nagaruka nakukunda. Kugeza aho ubwira mama ngo njyewe ngo ndaguhatiriza. Uzi ko yambwiye? Njye ndaguhatiriza gukundana. Uzi ko mama yambwiye? Nyagize mvuga ko umuhatiriza njye ibyo nabibwiye mama wawe. Njyewe mama usibye ko yambajije arambwira ngo ukundana. Njyewe urashaka kumva cyangwa urashaka nanjye nkubwire? Mva rero nkubwire mbere na mbere. Apari yuko dukundana nanjye mba nifite ibindi bibazo byanjye ku ruhande. Mama wawe ntibashobora kumbwira ngo mama wawe itonde. Mama wawe ntibashobora kumbwira ngo ninshaka kugerageza gukina n'abana be azangirira nabi. Utekereza ko ubuzima bwanjye budafite agaciro? Utekereza ko nta gaciro mfite? Mama wawe ntibashobora kumbwira ngo yumvishe ko nkundana nawe nahita mfata ibyanjye nkahita nsohoka. Utekereza ko naje gushaka akazi ndi gukina? Ese usibye gufata urukundo rwawe wenda bazi ugashaka kuruhereza agaciro wenyine, kuki udashobora gufata ibibazo by'undi muntu nabyo guhereza agaciro? Utekereza ko njye nta bibazo bindi mfite? Utekereza ko nta bibazo bindi mfite? Utekereza ko nasize mama wanjye aho arwariye nje gushaka amafaranga y'imiti i Kigali, nje gushaka akazi, nje kugira ngo mbure akazi? Niba dukundana byibuze mujya n'ibibazo mfite nabyo biha agaciro. Nze mbwira mama ngo turakundana ahita ambwira ngo sohoka ugende, hanyuma akandi kazi. Kuki utabivuze se ngo urebe nimba gusohora? Uzi intambara nirirwa nkurwanirira wowe. Nyirirwa hano ninde? Ari wowe na mama ninde nyirurugo? Nimba ari nyirurugo ntabwo bisobanuye ko yakwirukana hano ngana abishaka. Icyo cyo wicara ukimenya. Uzi ukuntu nageze aha? Uzi uburyo nagezemo hano? Muri make. Uzi uburyo nagezemo hano? Uzi uburyo nageze aha? Ni nako nahava utabizi. Okay, uko wahageze ntabwo bindeba, ariko ubu noneho nkwibutsa ikintu kimwe: wageze mu biganza byanjye, haba mama, haba Yisha, nta muntu n'uyu n'umwe ugufiteho uburenganzira usibye njyewe. Waretse gukomeza kungerageza. Ntabwo ndi kukugerageza. Waretse gukomeza kungerageza, iri hurizo uriko muri warishobora. Urumva wishimye? Ndi umukobwa mubi, Ndasebetse ku buryo udashaka kwemerera mama ko njye Kuba nawe uri mubi, dukundana. ibyo nabivugiye hehe? Yego. None se ikibazo ni ikihe? Ubundi se Kuki utakwemera mama ko mama wawe yakubwiye ko yakishimira kuba nkundana nawe, ubundi nkabimwemerera? Abyishimiye, abyishimiye, njye nawe turakundana. Wenda urakwihangana. Ndagukunda man, ndagukunda wowe. Nanjye kugukunda ngenda gukunda, urabizi, ariko mama wawe ashobora kukugira impuhwe kuko yakubyaye, ukamubwira akakureka. Ariko Waba unkunda bivuze ko wakwanga utakwemera mama wanjye ko unkunda wowe. Igo kumubwira ko unkunda ni ibintu bikugoye. Mama wawe itore nkubwire, chérie, umva nkubwire, umva nkubwire. Bosco, Uva nkubwire. Bosco, ndekura, nta kintu nshaka kumva. Uzere ko wishimye hejuru y'intambara zose nirirwa nkubwa. Umva nkubwire, umva nkubwire, kugukunda ngenda gukunda, sibyo? Ariko mama wawe yakomeje kunyereka ko ndamutse nkundanye nawe yiyangirira nabi. Hama wakundana nawe nta kibazo cyaba kibirimo. Kuko sanga uwo nkunda afite uwo yasariye, n'uwo yasariye afite uwo yapfiriye, bikantera ishaza, bugacya n'akagatanya. Sinzi niba ari uwandogeye, kuko n'ibicya birambaye ibyishimo numva mu zindi nkundo njye simbibona.